mutima utuye muri njye iteka mutima utuye muri njye iteka uje dusanga ngo dufatanye umurongo w'urwo nagukunze kandi nzagukunda iteka utsindi umutima wawe gukunze rwansaze wese karame musore watsumbiye bose nanjye nkakwiyegurira wese iteka ubu nkuye mu bwaro nyambitse ikamba ry'uwatsindiye umutima w'umutarutswe akabigenzi basumba isendereje urukundo mu mutima wanjye njye nibazaho wari uri mwamikazi w'umukesha cyagiye nagiraga igitekerezo bwa mbere muri njye cyo kuzahita muzambera umukunzi akanzirikana ibihe byose iteka uko bukeye n'uko bwije maze akambera icyuzo cya byose mu bihe byose nta handi nari ndi ngabizisumbye ubukaka nari ntegereje uw'imana yangeneye wungize umutima w'urugo akambera umutwe n'umutware nanjye nkamubera urumwizihiye uturyo rwose shami nishimira nkabishimira niyo yaguhanze kaguha igikundiro nkunda iteka ntazwe n'undi umutima ugukwiye wowe urutirwa indati ndatira abantu urwungano mbese nkabivuga ubutitsa nanakitsa nkiruhutsa mbaratira igitego natsinze ntiniye insinzi isumba izindi nategereje kuva mu buto bwanjye none nkaba nyitsindiye nta mitsindo njya nkusanga ntazuyaje nsanze utagira ikirenga w'umunezero ncunira ibineza nkashyururimba indirimba mbonera mbonye umumararungu si wowe intore ntera intera akikiriza urujyano runogeye umwizihira muryango mbonera nabonye nkanegurira byose ubupfuruka burusha benshi bukagutemba umusago gore nkesha rukiye twizihira u Rwanda turwongere amaboko y'intora ngo mu ntore maze turutoreze ntwarane mu ntwari ntabwo nariye umuseke cyane kandi mbiyikiriye umwezi usumbye umwami umwe wakaka inzora umutara utwurangwa n'umutuzo nategereje nkarashya umutaga mutima yishiye ibirori ngaho rero nzora y'uwa mwezi ubu rero watojwe ubweretse bose utanze urugero mu bari warushije ubutwari bakakurusha ubugwari bwimbye ukiri urugori rwera uberwa n'urugukwiye mutima utuye muri njye iteka muganje mwiza uwakurata afata umunsi akiriza n'undi icyumweru kikamusanga kikurata ukwezi ukamusanga nta n'intango umwaka ukamugonga nta na gatatoye ubu murunga dutangiye ni urujyano sinsiga ngusanga ahubwo ningira nkugire ntawawigimba ubu mbere umugaru w'urukundo mutima utuye muri njye iteka rudasumba ubereye urwanjye humura amasimba asumbira buje usanga amakuza nkiri ku isonga nkifora nkamye intego umugambi uri kwiba impama hatanu hatanu amasimba atanguye ubu rero mutima utuye muri njye iteka uhereye umujyo n'umwe narugira arabizi ko ngusagije urusumbye urwo kirima yakunze karira akamurindira kugeza yimye karinga mutware w'umutarutwe neguriye byose ari ntacyo mukinze wowe nkingi nkesha rugira byose mutima utuye muri njye iteka nzatera intambwe ikomeze cyane twembi duhamye urujyano twahugiye mu kumviza inyange zogeje hamwe izi nsinzi dutwarwa n'urwo ruririmbo none rero ndacyaguteze yombi rwose mu nganzo ndakuzura inzobere ntizi nkobwo duhimbira abizihara rwanda yewe aho mbyumva neza cyane rwose ngaho rero seruka gitore mwari bizihiye u Rwanda nimuhirwe yemwe nyamibwa z'urukiri rugira amarebe neza abahire mu rugo rwanyu tubifuje ishya ndetse n'ihirwe bibabere n'umucyo uba muri kiteka nimuhirwe kuko nyamibwa z'urukeye inshuti n'abavandimwe duteruye uko twakabaye twese tubashimira ubutwari mwahize benshi mukimika urukundo rwo rutsinzi ya byose rwabahuje mwembi mu kubaka urwanyu ubu rukaba rutsinze dusonzemo kandi tubasabira umugisha udashira mu rwanyu muzabyare hungu na kobwa mubatoze umuco namwe mwarazwe wa wundi wabagize mbonera mu bandi ubu twese intero n'imwe ni nta yindi ntimuzagira urwo ruhire ruratwa na bose kubera ubutwari musumbya abo bandi mo musanze harimo amariza mu bandi nkamwe kandi b'imbonera rwose bo bazababera urugero rukwiye inama bazibagombaho bikwiye mukesha urwanyu maze rwumbura umwezi w'urukundo muri byose gushyira hamwe nibwo ubutwari kumvane bikaba inyamibwa rwose kubabarira no kwibagirwa bikaba inyunge yabyo ubigize atyo nibwo ubutwari umucumbiri cyane w'urugungoko rukaba umunezero asumbya abandi murungano musize muduhaye urugero rwiza utabibona urucyo yaba areba atareba inzira nziza mutweretse ubutwari toye ndetse turanayishima nimuhirwe
rwe yemwe nyamibwa z'uruki rugira marebe neza abahire mu rugo rwanyu tubifuje ishya ndetse n'ihirwe bibabe n'umucyo uba muri kiriteka inshuti natwe tubashyigikiye twese mu buryo bukwiye intore z'ingenzi abakuru n'abato turabifuriza ishya n'ihirwe mu rwanyu utabibona cyo so muri twe ijambo rye riragatabwa bakundwa rero wabarata ibigwi n'ubutoni iminsi yakirenga atabisoje akijujubwa n'ibigwi byanyu by'indatirwa bahizi uwo yabihera mu ntangiriro zabyo akiyamburira ikote ataraza inkanganya indiba yabyo ibyo bivuze ukuri uko biri rwose wabihera ihera byanika hasi n'ahandi yanasoza atabisoje gusa inkingi ya byose utarenze ngo yanatoya ni umubano wabo n'abandi ngo uwo mutima ubaranga yewe sigino we reka dusubike tudasungana amagambo kandi ubusize inyabwa atari ugusukiranya amagambo nibyo mami ariko wagenda atabisubiye umugisha kuri rugira aho yaba ahemutse rwose yewe sigino we ngaho cyo rero seruka bwa ngomazi basabire uwo mugisha kuri rugira rugiye rugaba urebera bose gareka ibiganza ugabiriza inyamibwa barinda abanzi bo mu birambi n'intumwa zabo maze bizihirwe mu rwubahaye waho umugisha wasanzuwe nimuhirwe yemwe inyamibwa z'uruki rugira barebe neza abahire mu rugo rwanyu tubifuje ishya ndetse n'ihirwe bibabe n'umucyo uba muri kiriteka